Nizera ko mumeze neza cyane gafaranga meze bite meze neza freshine ni neza cyane cyane ikiganiro bakita ninde rushundi anga turashaka kureba abasore bacu babiri ni Bulldog ndetse n'umuhanzi bita Bushido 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 cyangwa se Bushari cyase Bushari bimeze bite se ni twebwe cyangwa ni mwebwe ni twebwe ni mwebwe ni mwebwe ni twebwe Ariko nago yaramenye gukwikira ari ibiki zavubaze. Wasanga buriya ari nko guhingisha amajagu. Cyangwa se yabi cyangwa se rugori tu. Nababimenya. Yes ndi ndayiro balance papi turi kumwe na Bishop Gafaranga. Bishop Gafaranga tugiye kujya tubana buri gihe mu kiganiro ninde urusha undi. Turi kumwe na snacks nziza cyane za Didos niwe mutera nkunga mukuru w'ikiganiro. Ese Izimano ryawe riri heba? Izimano ryanje riri nga. Nizere kumeze neza. Cyane. Gatamire. Rya ngo bayita? Bayita snacks nziza cyane za Didos. Bivuga ngo ntagari z'abana gusa n'abagabo. Oya, no. Aho ngo duhita dutokesha amapepo. Snacks nziza cyane za Didos urazisanga mu maduka, mu alimentation, mu ahantu hose kwa murokore, kwa kadogo, kwa gicumba, naho zirahaba. Na Jeff nuzi kafita alimentasyo ya Kimisagara. Hanya ngiye kwishinga ubwo nandi zaje babwira hanye nimakumenyesha. Nese nuzi ko muzungu Jeff mwene Mirasano nawe afite alimentasyo ya Kimisagara ngahanzira. Nimba ari mu gashyekero. Zamutse gutyo. Yes Jeff muzungu mwene Mirasano nizere kumeze neza cyane. Turi kumwe kandi na Ricker zikorwa na Ingufu General Limited harimo Radiant Club Whiskey noneho bazanye n'izindi ngo nimba zitwa Sweden. Sweden. Ebana kabisa. Igisoma. Imamu y'Imana noneho mu birori bitandukanye kubera ku bungubu nta gahunda cyari ntuza nta bintu byo gusura cyangwa ibirori bigihari ntabwo ari guma mu rugo. Ni guma mu mujyi aho. Mu mujyi. Ariko muhana social distance ariyo ni social distance. Ubwo ni uguhana umetero imwe. Imetero imwe. Ntuze kunyegera. Irimo. Reka twumve abantu babanze bahikaze umuntu bise Bishop Gafaranga yireme. Yego. Alo. Ariko kunde wambaye t-shirt imeze nk'inguti y'abantu. Eh gutya zije ne kuvuga turi mu mwanya w'abaraperi. W'abaraperi. Si mu raperi twa kibazo ngo yambara gute. Eh. Yo men urumva no kugenda urabihenda urumva. None wo man urumva. Eh. Niba mvuro nange naje ndi ku myambaro yabo. Yabo. Ya. Niyo mpamvu tugiye kurebera hamwe umuhanzi bita Bushari ndetse n'umuhanzi bita Bulldog. Anga turashaka kumenya hagati ya Bulldog hagati ya Bushari cyangwa se Bushido haryo ngo yaririmbye gute. Ni twebwe. Mwebwe ni mwebwe ni mwebwe twebwe ni padinari ariko ntago amazina ya Bulldog yavuze yose yitwa Motherboard Motherboard Stana Stana Yes telefone turaza kwakira twakire byiri kugira ngo tuzamuke n'indirimbo y'umwe muri abo bahanzi cyangwa se turabe izi ndirimbo z'abahanzi uko barushanwa bone tume yego gabanya volume ya televiziyo yawe ubanze uhikaze Bishop Gafaranga. Biraba byiza n'uje ujya guhamagara kuri televiziyo bisaba kugira ngo ubanze ugabanye televiziyo yawe kugira ngo bigende neza. Ushatse guhamagara uniyumva bipfa byose mvugira ngo bipfa byose. Ya nibyo. Duhita dutokesha amapepo. N'ubundi burya hari burya abademoni bagira amokomeje. Hari ayo kwiyumva burya no kwiyumva ni icyaha ngo kwiyemera nyine. Kwiyumva? Kwiyumva. Ubwo bisaba ngo wigire buragi. Rero kwiyumva nyine ngo no kwigira umuntu nyine ngo wadanje. Wadanje. Rero wikiyumva no kuri televiziyo. Wikwigira wadanje. Yego. Gabanya volume ya televiziyo yawe please ntabwo turi bubashe kumvikana muri ubwo buryo ujye ubanza ugabanya volume ya televiziyo yawe ubundi tube twabasha kumvikana reka duhere kuri Bushido duhere kuri Motherboard Stana Data Board ni duhere kuri Motherboard reka abantu turize umuntu bita Wynos Wynos abari mu midu okay Wynos ndagushuje peace cyane Arine bimeze bite ateka ipiraw eh ariko ubukwira yiduza witwa nde yewe se zaba nitwa Amuri Amuri Wallahi njewe ndababwiza ukuri. Iryo niryo zina ryanjye Amuri. Kurayidi. Kurayidi. BTN hello.
Yego, ikaze umuntu bita Bishop Gafaranga Arias Amri. Hello? Yego. Twagiye n'indirimbo ya Bushari cyangwa Madabo. Duhere kuri Madabo. Duhere kuri Madabo. Umunota umwe umwe kugira ngo duhite tugaruka twita ama telefone tuze kumenya hagati ya Bushari, hagati ya Bulldog cyangwa se Madabo wa Distana ninde mubona ukaze kurenza undi. Hari umuniga bita Kenzman yarambwiye ati umusa urazi ibintu ngiye noneho ngiye kujya nkora. Nti. Ati birarenze. Gute se? Ati ngiye kujya manuka ncuncu mu Kenya yambike nikweture atariko ibintu byose bibintuza ni karabaye ndavugira noneho rero wasanga mugani yakwikiye tu abayisilamu mwese igisibo cyiza BTN alo gabanya volume ya televiziyo yawe twumvike ntago turi buze kuvugana n'umuntu volume ya televiziyo iri hejuru urakoze cyane gukupa biraza kuba byiza cyane kurenza uko nakwakira ugiye kunyangiriza ikintu kiswe tempane ahangaha yego Alo. Bakwita nduherereye he? Witwa Karera? Sirasi mugatsata. Hagati banzu ikaze umuntu bita Bishop Gafaranga. Burdoge na Bushari ninde urenza undi? Ninde urushundi? Bushari. Bushari bwagize ijwi rimwe. Telefone ya kabiri tuzite tuzamukana Bushari cyangwa se ati BTN hello nitwa Daniel turakwemera uratwika muri iki kiganiro kabisa usa naso yego allo telefone ndagi twagiye na Bushari tugaruke mu kanya papa batubwire hagati ya Bushari ndetse na Bulldog ninde urenze undi ariko kuki abaraperi bose bagira bagira gutya baba bashaka kwerekana ko bakina na kungu oya ntago ari cyo burya undi ibintu byose uri kubikora ubyiyumva murumva kandi wambwiye ko kwiyumva ari bibi twavuze kwiyumva kuri televiziyo tanukanye no kwiyumva kuri clip urimo uragira ngo usohore ikigoma ikigoma urumva twagiye noneho twagiye ubu ni Bushari none hari uburyo unafata gutya kugira gutya gutya ukagira ngo hano harimo ibintu nyine birimo harimo nka cya papo kone aya ntago kirimo ntago kirimo yes twazamutse na Bushari muzungu Jeff Wek mwene Mirasano ubundi didosu zisesekaze ku bantu batuye hariya harya ni hehe abatuye nyaruguru bose abatuye mu majyaruguru yego abatuye za cyangugu turate abantu batuye za nyamasheke bazima na za nyarupfubire na za nyaru aho abatuye mu bugara yes turaje mu kanya gato twitaba ama telefone tunasoma ubutumwa bugufi bwanyu mutubwira hagati ya Bulldog ndetse na Bushari ninde urayenze undi cyangwa ninde urusha undi stinda cyane yo Valence wa pinde cyane na Bishop Gafaranga bwe nitwebwe ese ni papi nitwebwe ese ni Gafaranga yani webwe nitwebwe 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 he he natunde umuntu wese uvuga yaririmba kugira ngo ugire ibigango nk'ibyo nta kindi bigusaba no kurya snacks nziza cyane za didos ibintu bikagenda neza cyane cyane BTN TV allo muraduhamagara muduhe ubutumwa bugufi mutubwire hagati y'abahanzi ubona rinde ukaze papa nitwa Anastasi Mporanzi ndi muhanga Bulldog arakaze kabisa uwo mwana natuze aha ubwo Bulldog nawe yabageze ijwi rimwe Bushari rimwe yego allo bimeze bite papa umuntu bita Bishop Gafaranga aragira ati uhiteka abonye kongeza iminsi yo kubaho Imana irakumwakuye mugakenke mu murenge wa Cyoko ya Bulldog akaba ageze ku rya kabiri Bulldog Evana bayubahiriza icyo bise social distance natwe tubahoza ku mutima cyane tubakunda nk'ahavuye iryinyo kabisa niho umuntu ahora anyuza ururimi sana papa wemera ko kinari ikinyamakuru cyahanuwe cyahanuwe iki kinyeye BTN mvugira ngo cyahanuwe cyahanuwe haleluya uru nuru muri Imana yoreje kugira ngo mujye mumenya amakuru ubu ntabwo turi bwibure Bulldog nta Bushari nimwe muri bwitorero mvugira ngo kwitorero nimba ukunda ari Shari byerekana nimba ukunda Bulldog Buddha Mother Boy Stana yego Alo
Yego bakwita nduherereye papa. Eh? Bakwita nde uherereye he? Uherereye Kigali. Aga nahe mu kayi gace. Tubwire Bulldog na Bushari ubona rinde muhanzi urenze ninde urushundi Bulldog amajwa biri urakoze cyane motherboard atatu kuri imwe rya Bushari imwe rya Rishari ko numutara agira ati numutaramu nitwa Kahimu guturuka ku nkoto nkabancaka ikiganiro kitwa iki ikigoma kitwa JJ by Diamond ageze kwa JJ uje kwa JJ Aje, aje. Yego. Nutagabanya volume ya televiziyo ya nago turi basho kumvikana. Uyu aragira ati nitwa Manzi Gicumbi BTN murarenze twebwe turavuga ko umuntu ukaze ari Bushari. Urakoze cyane. Bushari ararenze mani nihirwa Musanze murakeye tu umwana. Kuri Didos urakoze cyane nawe duhise tugwa amapaki 10 ya Didos mvugira ngo turayamuhaye amina nta bujura ubwo namajwi atatu kuri atatu umuntu umwe wenyine ni ugiye guhita ahiraho play ku ndirimbo ya Bulldog cyangwa se ya Bushari hello papi urika twitabye telefone kugira ngo ariwe uduhaye amahirwe ni Bushari ni Bulldog allo bimeze bite papa Ni Bushari ni Bulldog. Bushido. Urakoze cyane. Ahangaha nyamuneka muze kutwumva nabikubera ko aba ibi ni ibitekerezo by'abafana. Nitwa Stizo from Kabarondo Bulldog ararenze asa n'ushidu arusha Bushido mani mwe mujye mubyihorera. Hello nitwa uyu ninde? Yego. Allo. Yego. Mwiriwe neza? Muri abantu babataza bro. Urakaze cyane kabyare wabyaje inka. Ego. Mu murenge wa Kigoma. Bita mu nkindo. Mu nkenye. Dusuriza abantu bo mu nkenye bose uzababwira uti sinatsi za didosi mujye muzirya muziye n'abantu ibintu bigende neza cyane Bulldog ndetse na Bushari ninde ukaze kurenza undi Bulldog na Bushari ninde muhanzi urusha undi Bulldog Jeff ndagira ngo unyemerere uhita uzamura Bulldog mu cyubahiro tugomba abafana bacu cyangwa se abakiriya bacu tubakoresha po abakiriya bacu turabakunda kandi tubahoza ku mutima wowe ushaka gucuruza didosi cyangwa se ukumva ko ugomba kugerwaho na didosi andika izi nimero 0788830 reka mbanze niki 68802 ongera usubiremo rindi rimwe 0788830 yego 68802 utamena amena cyane 0 2 ukazihamagara ugiye kugira gute kurangura didosi cyangwa kuzihagarara cyangwa se kuba nawe wajya wa umushora maru kagenda ukashinga budimentation hari kamwe kagura amafaranga 200 ntibazakwibe umugisha cyane twagiye na Bulldog mu cyubahiro tugomba bakiriya bacu ubundi tugaruke tugana ku musozo ni telefone ebyiri za nyuma tugahita dusoza kuko Breze yamaze kuhagera cyane nabonye yaje yambaye nk'umuntu bita Bob Marley kandi kindi buryo ari umuzimu buryo ukururwa no gutinda kuyobora buryo umuhari umuzimu bita w'amasaha ubwo utinda gushyiramo iyo ndirimbo nawe yatewe n'ababazi uvuga ngo ni Diamond Hustle on my sope Nissan ya mahope Biten hello bimeze bite papa tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu kuko akaryoshye ntigahora mu itama kandi wasubiza ibihe inyuma sha ufite telekomande ngo usubize iminota inyuma Tala. Hagati ya Bulldog ndetse na Bushari ubona rundi muraperi ukaze ugukora kumusha ukumva bigeze mu bunono. Papi urabije na rwose ndabije ni umuntu utari urenze. Neza ka muri Kigali na muri Tatuze no ari ko na mwana cyara mu matuka no musaza. Buda ni umusaza. Urakoze cyane. Nawe utsindiye amapaki angahe ya Didosi si tuvuze umubare ntitumuvuze tuzamuvumba.
Telefone imwe ya nyuma ubundi dusoze kuko Breza yahageze umuhanzi ahite tumubasigiramo ubwo ni urabubaye umuhanzi w'uyu munsi. Uyu munsi. Uyu munsi dusubire kuryari kuwa kane. Kuwa kane. Amasaha. Nini ya yandi? Ubwaryo gutsinze ninde? Ni iyi telefone tujye kwitaba ni igiye kutwinjiza mu muntu utsinze. Champion ninde? Ninde. Bulldog ndetse na Bushido. Ariko nubundi ko amajwi aracyarane kurane. Ariko message mfite abenshi barimo kunyereka Bulldog. Bulldog. BTN allo. Bimeze bite bakwita nduherereye papa? NY mu Kajas. Kwa ba Madrid de Black. Umwe waririmbye uruhinja. Urarira. Kwisi wahageze. Buda n'uwa mbere. Iki? Urakoze cyane. Ubwo bivuga ngo itsinzi ni yande? Ubwo champion w'uyu munsi kuri BTN TV mu kiganiro n'undi rushundi abaye Bulldog. Bulldog. Nkuko bisanzwe rero umuhanzi uyoboye ahita asigarana indirimbo ze ebyiri twe dusoze. Cyane. Nta usezerera abakicaye. Ngo na Mariya wambyaye azapfa. Iyo ndirimbo urayizi ni. Na Munyaneza azapfa. Uwiteka ukomeze guhira imirimo y'intoki zanyu mwirinde coronavirus mukurikiza amabwiriza. Bulldog tugukomeye amashyi cyane kubera ko ubaye champion kandi umuntu bita Bishop Gafaranga tugiye kujya tubana muri iki kiganiro. Ubundi witeka komeze guhira imirimo y'intoki zanyu. Bye bye.